Yesu niwe shuti yacu, ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha, akatwuzuza na sida. Yesu ashimwe. Ndabasuhuje mwese bari mu nzu y'Imana. Nabasuhuje mu by'Imana nyuma kuri Kwizera Yesu TV. Mwese mwese ndabasuhuje mu izina rya Yesu. Tugiye kumva ijambo ry'Imana. Imana iduhaye uyu mwanya ijambo rigiye gufasha imitima yacu. Reka dusenge Imana. Urakoze Mwami Yesu kuduha aya mahirwe yo kumva ijambo ryawe. Tuguhaye ikaze hano mu nzu yawe, tuguhaye ikaze mu mitima yacu. Ngwino twigishe kandi buri wese yunguke. Saga bwoko bwawe, wumva ijambo ryawe nonaha. N'abazabyumva nyuma bose ndabasabiye kugira ngo ubahe imigisha, kandi abafite ibyifuzo buri wese umubere igisubizo ku byifuzo afite, kandi nsabiye abarwayi ngo bakize. Ndabingingiye mu izina rya Yesu. Amen. Tugiye kumva ijambo ry'Imana tubona mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya 13. Tuzasoma umurongo wa 5. Niho twibanda urebye cyane ngo aherako asuka amazi ku mbehe, atangira koza ibirenge by'abigishwa no kubihanaguza igitambaro akenyeje. Aya niyo magambo tujye kuvugaho ari ku mutwe w'ijambo Imana yampaye. Ni ijambo rivuga ngo tumenye kwicisha bugufi. Kwicisha bugufi byananiye abantu. Umuntu ufite ukuntu yubashwe cyangwa afite icyubahiro yumva yaguma muri uwo mwanya umeze gutyo, abandi akabona bari hasi igihe cyose, kandi akifuza ko bakomeza kuguma muri ubwo buryo imbere ye, akaba ari umuntu uba uri hejuru abandi bose bari hasi. Uyu munsi tugiye kubona ubundi Yesu, Yesu bamwitaga mwigisha, rabi, rabi cyangwa umwigisha. Yari umuntu ukomeye cyane muri kiriya gihe, yari umuntu w'umunyacyubahiro, yari umuntu abantu babona bose bagahakangarana bakabona ko bari imbere y'umuntu ukomeye. Noneho uyu munsi habaye ikintu gitangaje ariko nshaka ko dusangira uyu munsi cyangwa se uyu mwanya. Abigishwa ba Yesu bagiye kubona babona wa wundi witwa umwigisha, kandi kuko ari umwigisha, kandi kuko ni umwigisha kuko ni n'Imana nyine, murabyumva. Bagiye kubona babona afashe imbehe asukaho amazi, batangira kurebana bati si ibi ni ibyo tugiye kubona. Noneho bagiye kubona babona atangiye koza ibirenge by'abigishwa, bagwa mu kantu bati si ibyo turi kubona ni turikurota cyangwa. Nubwo Yesu atangira koza ibirenge by'abigishwa be bari kwibaza ibintu birimo kubaho ngaho, bari kwibaza ukuntu Yesu yatinyuka koza ibirenge by'abigishwa, kandi ari umwigisha, ari umuyobozi, ari umuntu mukuru cyane. Abantu barumirwa bati none ibintu turi kubona uyu munsi ntabwo turi kubibona na hamwe, biba biri igitangaza gikomeye cyane. Nuko yegera Petero, Simoni Petero ngo nawe amwoza ibirenge. Simoni nyine muzi ko Simoni Petero muzi ko ari intyoza, yari umuntu utari pfana. Aravuga ngo databuja ni wowe unyoza ibirenge, wenyine yategetse kuvuga uko abyumva. Yesu aramusubiza ati ibyo nkuru ubu ntubizi ariko uzabimenya hanyuma. Petero aramubwira ati reka ntabwo nzemera na hato ko unyoza ibirenge. Yesu aramusubiza ati nintakoza ntabwo tuzaba duhuriyeho. Simoni Petero aramubwira ati databuja noneho ntunyoze ibirenge byonyine, ahubwo unyuhagire n'amaboko umese n'umutwe. Yesu aramubwira ati uwuhagiwe nta kindi agomba keretse koga ibirenge ngo abe aboneye rwose. Aya magambo nubwo yasomye
rwose gutya uko mubyumva hari impamvu yabyo. Yesu aramubwira ati namwe muraboneye ariko si mwese. Icyatumye avuga ati ntimuboneye mwese ni uko yari azi uri mu bugambanire uwo ari we. Aya magambo ni amagambo akomeye cyane, hari n'ibintu byinshi ntari bubivugeho kuko byatinda, ariko reka mvuge nihuta ku byerekeye koza ibirenge. Ubundi nk'uko musanga mubizi abazi ijambo ry'Imana neza, mwaricengiyemo cyangwa se mukamenya byinshi mu ijambo ry'Imana, iyo umuntu afashe icyemezo cyo kwakira Yesu mu bugingo bwe akamwizera nk'umwami n'umukiza, uwo muntu aba abaye icyarimwe gishya kandi abahindutse umwana w'Imana. Uwo muntu agereranywa n'umuntu woza umubiri wose, wagiye muri dusha koga umubiri wose. Noneho ariko muri Palestine kiriya gihe habaga ubu nta ibyo byose basigaye bambara inkweto zimeze neza nka kiriya gihe, ariko babaga inkweto icyo gihe inkweto za rugabire zitahisha ibirenge neza, ku buryo byanze bikunze nubwo ari kuva mu rugo woza umubiri wose wagiraga aho ugiye nk'umushyitsi, byanze bikunze ku birenge hagiyeho ivumbi kuko habaga ivumbi kandi bafite inkweto zidahisha ibirenge neza. Noneho iyo umuntu yageraga ahantu ari umushyitsi, ikintu bakoraga cya mbere ni ukwihuta bakamwoza ibirenge kuko babaga bazi ko byose aho yanyuze byanze bikunze ibirenge byagiyeho ivumbi. Ubwo Yesu nawe yavugaga ati mureke mwoze ibirenge uko bimeze kose mwaje mwoze koko, ariko ndabizi mufite ivumbi ku birenge. Yesu atagira koza ibirenge. Petero w'intyoza avuga ati ngewe ntabwo nyuze. Yesu avuga ati nawe ndakoze. Yesu avuga amagambo akomeye, avuga yuko umuntu woza umubiri wose nta kindi kiba kimukwiriye uretse koga ibirenge. Mu buryo bw'umwuka iyo umuntu amaze gukizwa akagereza ubugingo bwe aba ameze nk'umuntu avuye muri dushe woza umubiri wose. Ariko kuko tugenda mu isi irimo ivumbi, tugenda ahantu byanze bikunze ibirenge byacu bishobora kwandura, niyo mpamvu mu buryo bw'umwuka tugenda twihana iyo twakosheje. Koko twakiriye Yesu mu bugingo bwacu, twabaye abana b'Imana, twamaze kwandika mu gitabo cy'ubugingo, ariko turacyagenda ahantu hari ivumbi kandi twambaye inkweto zidapfutse ibirenge neza. Bityo niyo mpamvu mubona mu matorero yacu dutangwa nyako kugira ngo abantu bihane, kuko tuba tuvuga ruti byanze bikunze nubwo bakijijwe ariko kubera ntabuze uwasitaye ku cyaha iki n'iki cyangwa se ku gicumuro iki n'iki, noneho abantu bagahabwa amahirwe yo kwihana ni ukoga ibirenge tuba dukora burya. Iyo tubwira abantu ngo bihane kandi bakijijwe ntabwo tuba tuvuga ngo mu mubiri wose, ariko tuba tuvuga ngo boze ibirenge byabo kuko biba byagiyeho ivumbi, kuko bishoboka ko byagiyeho ivumbi. Nicyo Yesu yakoze ahangaha, nicyo Yesu yakoze ahangaha yigisha abigishwa be ati woze umubiri wose nta kindi kiba kimukwiriye uretse koza ibirenge kuko bishobora kuba byagiyeho ivumbi. Muriho mujye mwihana, nubwo mukijijwe mujye mwihana. Murebe uti uyu munsi ntabwo mfite icyo nakwihana, nakoshejeho muri iki cyumweru ntabwo mfite nakoshejeho nakwihana. Mujye mwisuzuma mwoga ibirenge igihe mbese umunsi ku wundi cyangwa se kenshi, kuko ibirenge byacu bishobora kujyaho ivumbi nubwo tuba twaroze umubiri wose. Aya magambo y'impamvu nahawe Imana yamenyeshejwe ko hari abantu badaca bugufi batagonda ijosi, kandi ahandi Yesu yavuze ngo abicisha bugufi bose bazashyirwa hejuru. Ubwo abishyira hejuru bose bazacishwa bugufi. Ubwo mu yandi magambo yuza ubwenge uca bugufi kugira ngo uzashyirwe hejuru. Yesu ari ahangaha yatanze urugero aravuga ati ndabizi abantu bakunda ibyubahiro, abantu bakunda kubahwa, abantu bakunda abantu babasingiza, abantu bakunda abantu babamamaza, abantu bakunda abantu bavuga neza, abantu bakunda icyubahiro. Ariko ntanga urugero kandi mbishyire mu bikorwa atari ukuvuga gusa, ntanga urugero noza abigishwa ibirenge byabo ku bwa Yesu mu buryo bw'umwuka. Hari ikintu ategerejeho mu kanya ntegurije ijambo, ndabwira ndaza kukivugaho byanze bikunze. Mu by'ukuri bari abigishwa ba Yesu 12 hari umwe wari muri bo udakeneye koga ibirenge gusa, ahubwo ukeneye no koga umubiri wose. Ni we Yesu yavuze hati muraboneye ariko si mwese, kuko harimo Yuda uzagabanira Yesu. Uriho mu buryo bw'umwuka Yuda nta nubwo yakwiye koza ibirenge gusa, we yakeneye kujya muri dushe.
kuko ntabwigize ahinduka umutima we ngo yakire Yesu mu bugingo bwe amwemere mu bugingo bwe Yuda rero ntabakeneye koza ibirenge gusa nubwo nawe yabyogejwe ariko yakeneye koga umubiri wose kugira ngo amere nk'abandi noneho yozwe ibirenge nk'abandi bahuje pozisiyo bari mu mwanya umwe ngo no mu matorero yacu haba twoza ibirenge kandi bakeneye koga umubiri wose hari abihana utuntu tw'utwara ariko mu by'ukuri badafite Yesu mu bugingo bwabo icyo tugoye gucunga nacyo rero ni ukuvuga ngo ukwiye kumenya ko wakiriye Yesu mu bugingo bwawe noneho koga ibirenge akuzi ko unafite Yesu mu bugingo bwawe kuko koga ibirenge gusa cyangwa se kwihana gusa ibyaha biniba ariko udafite Yesu mu bugingo bwawe n'ubundi ntacyo ubukoze icyamara ni uko umuntu yakiriye Yesu mu bugingo bwe noneho akajya yihana aho yakosheje ariko afite Yesu mu bugingo bwe atunze Yesu mu bugingo bwe nibyo Yesu yavuze ahangaha ati murabona ariko si mwese nkaba akavuze ati n'ubu ngiye koza ibirenge mwese ariko mu by'ukuri hari n'ukeneye koga umubiri wose ahubwo aravuga ati kuko muri mwe hari uri bungambanire ubu ngubu ntabwo akeneye koga ibirenge mu by'ukuri ahubwo akeneye koga umubiri wose uyu munsi urumva ukeneye koga umubiri wose cyangwa urumva ukeneye koga ibirenge wisuzume niba udafite Yesu mu bugingo bwawe uyu munsi jya muri dushe uyu munsi akeneye Yesu mu bugingo bwawe niba nawe akeneye Yesu mu bugingo bwawe ukaba byanze bikunze uracyari mu isi birashoboka ko wakosa hato na hato ukeneye koga ibirenge ijambo rero ry'uyu munsi ni ijambo ridusaba kwihana ariko batafite Yesu mu bugingo bwabo bakamwakira kuko niwe banze noneho ukabona koga ibirenge nyuma ariko waramaze kuva muri dushe inyigisho yo muri iki cyigisho ngiye gusoza ni ukumenya guca bugufi abantu ntabwo baca bugufi no mu matorero yacu ntabwo duca bugufi nk'uko bikwiriye abantu ntibagonda ijosi abantu bishyize hejuru abantu bumva aribo bakiranuka kurusha abandi abantu bumva aribo bitangaza abantu bumva aribo bakwiye kubahwa gusa bakabona abandi bose ari batoya ariko bibiliya ivuga ngo ugire ngo mwene so nk'aho akuruta nibwo buryo bwiza bwo kubaho mu buryo bwo gukizwa kwacu ukwiye kubona mwene so nk'aho akuruta umwe ntibizakwaka uri we ariko ukwiye kubona mwene so nk'aho akuruta nibwo buryo bwiza bwo kubaho nk'umuntu ukijijwe ukwiye kubaho wumva kuri muto ku bandi kuko icyo gihe niyo bagusuzuguye ntibikubabaza buri impamvu tubabazwa no kubantu badusuzuguye ni uko tuba twarapanitse twaragiye hejuru cyane noneho umuntu adukora ku cyubahiro cyacu twumva adukubise nk'inyundo mu mutwe kubera ko tutamenye guca bugufi rero iyo batuvuze nabi turarakara iyo badusuzuguye turababara cyane kuko twamaze kwihanika hejuru iyo bakozeho mu cyubahiro cyacu twumva umuntu atwishe ariko iyo bitoje guca bugufi ukabona mwene so nk'aho akuruta niyo gusuzuguye wumva ntacyo bitwaye kuko n'undi wavuga uti n'ubundi ngiye nibona nk'aho ndi muto imbere ye iyo umuntu agusuzuguye ntibikubabaza kuko uravuga uti n'ubundi mbere kwitoza guca bugufi niba asuzuguye kuko ngiye icyo nzi cyo nuko ibiri ntoza ngo mbone mwene data ndi muto kuri we ngo tubone bene data nk'aho baturuta nibwo buryo bwiza bwo kubaho niyo bagusuzuguye ntubabara niyo bagututse ntubabara niyo bakwanze ntubabara kuko witoje kubona mwene so nk'aho akuruta kandi ubu murandi ntabwo bizatuma kuruta byanze bikunze ariko ni uburyo bwiza bwo kugira umutima uri dispose ufite disposition nziza umutima uri mu cyiciro cyiza cyo kubasha gukizwa ngo twitoze kubona bene data baturuta twitoze guca bugufi dukore nka Yesu Yesu yogeje ibirenge by'abigishwa be kandi ari Imana tube abantu bumva ko bene data nabo ari abantu bafite agaciro ndetse twiroroshye cyane bityo tuzabasha kubaho mu buzima bwo gukizwa kuko ntabwo tuzahungabunga n'uko abantu badusuzuguye cyangwa batuvuze nabi kuko twitoje kubona bene data nk'aho baturuta Imana idufashe tugire neza tumenye guca bugufi mu buzima tumenye kubaho nk'abantu bakijijwe twirinde ibyubahiro bya hato na hato kugira ngo tubashe kubaho nka Yesu wicishije bugufi imbere y'abigishwa be kandi ari Imana kandi yarakunze kandi n'ubu turamwigiraho rwose ko dukwiye kuba abantu baciye bugufi kugira ngo tubashe kubaho muri sosiyete neza nta bantu twumva ko batubangamiye kuko tubona bene data nk'aho baturuka bibasabiye gutyo ku izina rya Yesu amen dusenga Imana urakoze mwami Yesu guca bugufi byatunaniye abantu badusuzugura tukababara cyane abantu baratuvuga tukababara cyane abantu bari badukomerekeje mu by'ubuntu turababara cyane kuko twamaze kwihanika twagiye hejuru cyane
ariko ijambo rya yatubwiye ngo tureba na data nkaho baturuta bityo niba dusuzugura niba tuvuga nabi niba tubabaza tuzabasha kubyihanganira kuko twitoje kubona abantu bose nkaho baturuta kandi ntabwo tuzatubuza kuba abana b'Imana kandi ubwo buryo bwiza bwo gukizwa urakoze mwami Yesu ukoze kubona natwe mu ijambo ryawe buri wese ubyumva n'uzabyumva nyuma umubashije guca bugufi yabaje mu izina rya Yesu amen Imana ibahindugisha mu izina rya Yesu amen Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si